ngufitiye wa mukobwa The Ben yakoze kuri nyashize ariko twese ndashaka kubanza kubumvisha uburyo yabisobanuye ijambo rito yagendaho kandi kukandi akaneruve kukandi sibyo basa no gushaka ya video ya mbere bayishiremo babereka uburyo byari bimeze niba koko abantu baravuganye cyangwa bataranavuganye najyo tubigerukeho cyane gusa ibi ngibi byabaye muri weekend ishize ubwo mugisha yari yerekeje hariya mu karere ka Musanze mu gitaramo ya ni ibirori hakurya byo gufungura yitwa coffee shop ya hariya Musanze bakaro yero mu nyamerika kazi inshuti ye hanyuma de bien atumira witwa Lema na makuru bataramira hariya bigenda neza hanyuma nyuma bitaramo birangiye bagiye muri VIP bagiye kwifotoza cyangwa se kumumuhanza aho n'abastay n'ibintu bisanzwe cyangwa se umusara aho n'abafana bi bagasuzanya bakaramukanya akava amafoto y'urwibutso n'iki byose ni bisanzwe cyane hanyuma bimwe mu byavuye hanga hani ifoto y'uyu mukobwa yitwa Emelyne ku cyumwe twamugarutseho tuvugana amazina ye abantu bakurikira dore mwabyumvise cyane ikintu cyabayeho nuko amashusho yabo yagarutse cyane ku mbuga nkoranyambaga abantu akibaza bati bibasaga cyane ku kaboko ka The Ben kiburyo ibikiganza gikurura hari ibintu bibukura kuri kanzu y'umukobwa abantu bakavuga bati yarimo kumwambika neza abandi bati ni bisanzwe byasanzwe bira bisanzwe bibaho cyane none umukobwa byaje kurangira agize icyo bivugaho n'abavuze bati yarahohotiwe agomba kugira icyo bivugaho cyangwa se akagira icyo bigaragaza cyane ibyagenze biti bavuganye ibiki umukobwa yaje kugaragara abivugaho muraza kumwumva mu majwi ye gusaba imwe mu byagarutseho yavuze ko ngo agiye kwifotoza barasuzanyije bisanzwe hanyuma ngamukozeho bari kwitegura gufata ifoto amukozeho ngumva ikintu kibyimbye arimo bambwira ati ntumbwire ko wambaye bya bintu by'abapfumu naye magambo avuga ko The Ben yamubwiye hanyuma ikintu cyabayeho ngo nyine nari nambaye ko The Ben yizerera mu bapfumu tekereza umwana w'umukobwa kumubona ugahita umubwira ati ntumbwire ko wambaye bya bindi by'abapfumu cyangwa uyu mukobwa asanzwe ari umupfumu wa The Ben ibyo bintu ntaho bihuriye none se ugiye ugiteje iyo idea ya yaje kubibona nawe ushobora ni nk'uko wabonaga umuntu wari wese ukavuga uti umuntu ashobora kuba ari umupfumu witewe no kumubona yambaye mbere ko tubisesengura twebwe by'umwihariko fata ku mavuta navuze ko The Ben yakururaga amakariso ariko nyir'ubwite Emelyne yagize icyo abivuga ureka kumuvugira reka abanyarwanda babanze babyumve abatamuzi twamugarutseho cyane gusubiza inyuma ku biganiro twakoze ku cyumweru umva uri nande na Ben yego tubi inshuti ntabwo ni Musanze nyine twagiye ni Burundi twaye turiyo Uganda twaye turiyo ni Musanze twaye turiyo pe kubera gufana gusa ndamufana niwe muhanzi wo mu Rwanda nkunda kurusha abandi bose nari niyambariye ishanga akozeho yumva ikintu kibyimbye utambwira ko wambaye cya kintu cy'abapfumu none hano bari kuvuga rero ngo nahise ngo mureba nabi ngo ibiki n'ibiki ngo ntabwo tuzanye neza ngo abaheretse ngo tubanza dufotore urumva donc uwavuganye nawe nk'umuntu musanzwe muziranye ndamukunda cyane kimwe ngo nshobora no kujya kwambara nk'umwenda ati The Ben akimbona yahise ambwira ngo ntumbwire ko wambariye kuri bya by'abapfumu agikoraho yahise amubwira ngo ntumbwire ko wambariye kuri bya bindi by'abapfumisa umukobwa asanzwe abyambariraho kubera ko The Ben yambwiye ntumbwire ko wambariye kuri bya bindi by'abapfumu The Ben asanzwe abizi ko uyu mukobwa hari ibintu by'abapfumu yambariraho ibyo ngibyo fata biratandukanye ibyo ngibyo shobora no kubimubaza kubera ko azi ko nyine hari abantu babyambara ariko nanone mu kiganiro umukobwa akavuga ati njyewe ndi umufana wa The Ben yaba konseri Burundi twarajyanye nari ndiyo iyi Bugande nari ndiyo iyi Musanze nari ndiyo aho hose nyine ubwo amakariso yarashanjwe niki tumva se nuko yagiye wonyine nk'umufana bakatari ubwa mbere bahuye cyangwa bahuye ntabwo nubwo bamaye bahuye abagore b'abahanzi mucana ku maso aba bakobwa bacana ku maso kubera iki se kandi bizeye abahanzi babo bizeye abagabo babo sawa umwize wagira ikihe kibazo hano cyose mugomba kugira ahubwo ikintu gusa ariko nari nasumye indi foto ndayibona iyo shanga niyo rishanga ni mu foto se uri kuzumye ngo abikagerayo neza ndayibona man iragaragara biri seriye efe naze kubereka maze insobanurire iragaragara man kandi niho Ben yari afashe kuko karagaragara bisa naho naze kuzumye ifoto namuhaye muze kubibona yo biragaragara ahubwo kuceka mubwiye ati bya bintu by'abapfumu ni kubera iki ubundi se ubundi ryaba ari ishyanga ubundi wemere kurikora ko biboneye yaba ari ikindi kintu mu ruhame nanjye nicyo nibaza reka dore koko tureke kubyita ikariso tubyita ishyanga nka nyir'ubwite nk'uko yabyise ngo Ben ngo yakururaga ishyanga akayumva ishyanga twese turabizi ko ni umwambaro w'imbere niba ari akantu kabo biyambara amakariso buriya amakariso amaboksa abarwa mu myambaro bita gute ni imyenda y'imbere ishyanga nayo
Muzina kuri sakimbere. Nakano kimbere. Esakano kimbere nako biremewe ku mukobwa kugakurura imbere ya kamera ku karubana. None se niyo kaba katarimo. Ubundi yakurura agashakije. Atumva ngo niba taramaroze. Amaroze se akurura yumve atakare hasa yabone. Nta mukobwa birashoboka kandi usanzwe muzanira amaroze. Oya byo ntagari nago byiza bivuga. Kandi yavuze abapfumu. Kwavuze ati ntumbire ko wambaye bya bintu by'abapfumu. Nawe abikora harabyumva koko. Asikanje numve niba ari byo koko. Cyangwa atari byo. Muri igamo tubabwira ibintu by'abapfumu tukabwira iby'abarozi tukabwira ibyo kurogana abantu bakatufata ku mavuta ugira ishyari ryarakurenze. Ikigaragara nuko mugisha azi neza ko ibyo bintu bihari by'abapfumu. Reba wa munga ni iyi foto uyirebye. Urabona ko karimo. Sisi karimo. Ishangu urahita uyibona. Uyu mukobwa A1 urahita uyibona pe. Aho akagaragara. Ariko nkuko uyu mukobwa yabivuze kano se the ben agiye baba bari kumwe jewe nabibabwiye mbere yuko uyu mukobwa bitangaza ko probability nyinshi zishoboka nuko uyu mukobwa ari side chick wa the ben ayaga side chick man magre side chick numufana Benziri abafana abafana abanzi nyine so ko side chick atari numufana wa abanzi nagubazi JC yarabiririmbye ariko nagaye the ben abafana tubatera amarwa amada abafana tubatera amada n'amagana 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 ibyo ni bya JC ntago ari bya mugisha reka umbwire ikintu kimwe rero wa mugabo ibyo ntago ari bya mugisha the ben yifunze igihe kinini none the ben yabaye igihe kinini umurokore ariko kano kanya yifunguye nk'umutaka w'umukomana nk'umukize birabirasanzwe bane ubuka kuno mutaka ufunguka yishize hanze nk'umutaka arirekuye yifungura nk'umutaka biriya ni ibintu bisanzwe umutaka kuzongera kufunga ukavamo inkoni imwe ni ikintu kizamugora cyane ko nyamukobwa nta kibazo bifiteho yiba ifiteho ikibazo niko byari ku bintu binini ariko ubwo avuga ko ari ibisanzwe nta kibazo kigeze bigiraho nubwo yigeze nkamureba nabi nubwo muri video ari ukuntu ahindukira abona ko yikanze kwikanga byo byabayeho arike kubeje ntago uvuga ngo ntago gusa ntago uvuga ari amagambo the ben yamuvugishije iyo uri kureba video urayabona nta yarimo nta yarimo harimo amagambo make ikintu gihari n'ikintu ikintu gihari n'ikintu ben afata ku munwa biriya bintu bikunda gukorwa cyane cyane umva aka kantu gakunda gukorwa reba gutya meze n'abakinnyi yo kenshi bikora ufata ku munwa abakinnyi iyo bashaka kuvugana babwira ba arbitre cyangwa iki uzabirebe bafata ku munwa uzi impamvu bafata ku munwa buriya abantu bafite ubumuga bwo kutavuga ashobora kwanariza iminwa yawe oya hari n'abantu babyiga hari n'abantu babyiga hari n'abantu babyiga ku buryo ashobora kugukura banariza icyo bita body language aha ku minwa y'abahanga muri body language abo bantu rero babahanga muri body language barabaza n'abakari ibyo yashyira vuze ni cyangwa se basesengura bakurikije ibyo bimenyetso by'umubiri wagaragaje fata ku mavuta ndu wa mbere ikintu nakundiye uri mukobwa Emelyne nuko yemeye kuza mu itangazamakuru hiti ni bazakubeshye Bruce Melody niwe wabivuze arabwira ati wamvuga nabi wamvuga neza ngewe uri kunkorera hiti uramukobwa nawe ariko ikintu njyari nishimye uzura mukobwa ubu ngubu abagabo bari kumutereta uko bangana Instagram yigeze uzama ofure kuno bimeze rero gifite 3600 reba Instagram yahantu ya Isigera abakire bose bo mu ndwa barashaka kiriya cyana barashaka gukurura iriya string barashaka gukurura iriya shanga ariko ameze neza mpaye n'ubundi byorere ikindi yari uzi ngo bibe nafashe ku munwa ibi byabaye mbere y'uko umukobwa yinjira yaje yisimbiza ukuntu abyina n'iki byose yari yishimye hanyuma umurebe neza bari kuri icyo ahangaha hari imbere y'uko amufataho ibyo fata ku munwa hanyuma ahangaha reka ikintu ari ishanga ntacyo ari kuvuga amagambo y'iki reba the ben uburyo akurura rimwe kabiri gatatu kane gatanu reba sura y'umukobwa narize sura y'umukobwa umukobwa ubwo yari ikanze umutima wari umuvuyemo hano hari imbere nshaka kumubwira ati eh ndo hano urahageze se kuko aramubonye i Buganda yamubonye i Burundi ndetse n'ahantu urahageze ibyo bikarangira hanyuma hari ikindi kintu cyabayeho hari ikintu cyabayeho fata bamaze gusuhuzanya birangiye byose hanyuma hari ikintu umukobwa yamubwiye Ben aramuhakanya azunguza umutwe ikintu cyo nashakaga kumenya mu cyumba iki mu cyumba umukobwa yaramubwiye ati duhuze mu nyuma cyangwa yamubwiye ibindi mu cyumba undi aramuhakanira mu cyumba ntabwo ari mu cyumba durire mu cyumba harimo ibintu byinshi nakubwiye icyumba cy'amategeko icyo utekereza njyewe ntacyo nzi tariki 24 z'ukwa munani duhurire mu cyumba cy'amategeko kandi mugisha zabahari ni umwe mu bahanzi bakunda hip hop duhurire mu cyumba na mugisha the van urumva abandi nabo bakaba batari kubona ifata ku mafuta afite ikihe kibazo ku mukobwa w'ubwe yivugira ko nta kibazo gihari we nta kibazo bifiteho rwose
kuba nta kibazo bifite ariko sosiyete ariko nibivuze ko ibyo nibivuze ko n'itangazamakuru ry'imyidagaduro twabonye akazi akangaka ni akazi uzi ukuntu ntibashakisha uyu mukobwa ariko ibi ngibi biba bimeze nka kwa kundi umusirikare aba ari kurya umuceri yicaye ari kurya umuceri ari kurya amasote akora pompaje uzi telefone yo kwakira yanjye ariko intambara izaza ryari mujye ku rugamba ziriya haduye inzi hashya umunyamakuru rero nkafata ku mavuta nawe niko bameze iyo ntegereje inkuru ewa nanjye mba ni muri antrene mpamvuga ati inkuru iraza ariko bankoreye amakuru inkuru rero nagiye kuyibona mbona iriya video icyo gihe mba na tayari umva uzi telefone irimo kwakira umukobwa umunsi ku munsi atuhamaye ikiganiro ati se deveni muraziranye ati se koko deveni mwarahuje cyangwa ni ibintu bisanzwe oya uyu mukobwa ahubwo umukobwa nyine agiye kubyabaye debeni yaramuremeye kwanza umukobwa debeni yaramuremeye ntagiye kubyungukiramo yamamare nyine akamuremera nyine akanga kubigira intambara nawe yaravuga ati rero reka nange mbitwikiremo ariko mu kuko gutwikira debeni urugo yarushumitse oya pamira nta kibazo afite ngiye mvuze urugo bro urugo rwandese none uzanye se bimeze bito ni konsi kari ufite umugabo ni ubwo wamaze kugira ibihumbi bitanu magana inani yari afite bitatu mu minsi ingahe biriya bintu byabaye afite bitatu magana abiri bitatu magana gutya none ari gukurikirwa n'abantu ibihumbi bitanu magana inani mu kwezi kumwe ibihumbi cumi n'abiri byagezeho ukundi kwezi ahita asinya kontra uraje ubirebe mu rwanda shobizi yo mu rwanda ku nari ubufuka n'amafoto yanagabanyije ubundi yari ariho menshi yanahise anasiba yasizeho ifoto zingahe ashyizeho amafoto ariho posite eshatu kandi yari afiteho posite zirenga mirongo itanu nyinshi yasizeho posite za nyashi gusa reka mwe naka isura urumva kandi nakamugaragaza imiterere sibyo niba mwira si kandi akora ni gashyashya cyangwa kari posite diryari niko muri juni yumva mu kwa gatanu akarayi nako mu kwa kabiri iheruka niyo uriya mukobwa ngewe reka mubwira rwose ngewe ikintu namukundiye nawe nuko ari umushowu bizi naze dukore showu bizi ibyana nka biriya nibyo dukeneye muri showu bizi afite cano reba nk'iyi foto ariko ibi byana nibyo dukeneye muri showu bizi bizi gukora amakuru icyana kijya imbere ku muhanzi kikamukoresha amanyanga kikamukoresha amabara umuhanzi akadagadwa bikarangira kose amabara biriya bintu nibyo abakobwa muri tanzania bakora bawe masepeto nibyo ba hudu bakora mubona ukuntu nibyo ba poshikini bakura ba poshikini ba hamunayiza bakararama bagati nkunda kubera nyashi nasa hamunayiza ntiyaguye kababonye yoro kuko yaguye kabuze yoro we yaciye amazi abahanzi bose bo mu rwanda nta muhanzi n'umwe wo mu rwanda yoro avugana nawe ibaze kuri umwana we yamwitiriye direkite noneho aho birenze reka n'ubundi abahanzi bo mu rwanda barya abana badafite isuku ni gake cyane uzabona umuhanzi wo mu rwanda yifunze icyana cya dandi none si uramubona nawe uzamubona nawe icyana cyo mu gatenga kirirwa mu kimansuro urababeshye uzamubona nawe umukobwa unywa itabi kurenza iryo ubwe anywa urababeshye aho ngaho hari abahanzi urimo urababeshyera abakobwa agenda n'abahanzi ni babandi banywa byeri bamara kuzihaga bakajya kukozaho urutoki bakiyaga bakaziruka kugira ngo bakomeze kubona aho bazishyira ni gake cyane uzabonana umuhanzi umwana wo mu rugo bro mbwira umuhanzi ufite icyana cyo mu rugo icyana cyo kwa generali icyana cyo kwa minisitire icyana cyo ku mukire wa mbere mu murwa mbwira uwo muhanzi emelyne ntumubonye se emelyne karinda se emelyne kwizera umunyamihanda wa dandi uzi abantu nabonye agendana nabo mbakubwiye ahubwo emelyne buriya mbona umupurezenta suna siposi bonuze gutungurwa no kubona ari gukora ibiganiro asanga afite podikasti isanzwe ihari kuri yutube none si ubwo ngubwo nicyo tumva kuri yutube ihari akora n'abantu benshi yari ifite nyine mubwire abana bo mu biryo ariko ibaze hano mu rwanda niba nta muhanzi ufite ubushobozi bwo gukomfirima mu minsi abo bahera dukunda bose bari aho abo bajori bose bari aho babuze umuntu igufata kubitendekaho reba ibyana byose byaciye muri minsi rwanda ujya kubona ukabona ngo umuntu yarongoye mu minsi ni umuminsi utararenze amajonjoro yo mu ntara akajyanwa n'umudiyasiporo ubukwe se ntitwabutashye none se ariko ibyamamare ntabwo yashaka ikindi cyamamare